umunsi buri munsi duhora twibaza tujya impaka ku bwiza bw'abakobwa bo mu Rwanda. Wibaza uti umukobwa mwiza mu Rwanda yaba ateye ate, ese yaba ameze ate? Niyo mpamvu uyu munsi Untitled TV twakuzaniye urutonde rw'abakobwa 5 beza ba mbere hano mu Rwanda. Ndi umuhungu wanyu Fabos. Ushobora kwibaza uti nk'umuntu avuye hanze gota amasimbi akakubaza abakobwa 5 beza mu Rwanda, wamubwira iki? Twihuse ku mwanya wa 5 turahasanga Miss VANESSA, umukobwa mwiza uteye neza cyane, afite ikimero kabisa. Nubwo agira udukosa twinshi dutandukanye, ariko ni umukobwa mwiza witonda cyane. Ku mwanya wa 4 turahasanga SHADDYBOO. Jya kuri Instagram wandikemo SHADDYBOO, urabona amafoto ye meza cyane. Uyu mukobwa ateye nk'igisabo ku buryo abagabo benshi bamwifuza. Kuba ateye neza cyangwa akaba agaragara neza simbigarukaho, icyo ngarukaho ni uko ari umukobwa mwiza. Ntitaye ku mico ya SHADDYBOO, ni umukobwa mwiza wafashe umwanya wa 4. Ubwiza bwe ahanini uzabubaze abahanzi cyangwa se abandi basitari baza gutemberera mu Rwanda. Ku mwanya wa 3 turasanga Miss COLOMBE. Akiwacu COLOMBE yahagarariye u Rwanda muri Supernational muri Poland. Aritonda cyane, yabaye Miss Rwanda. Uyu mukobwa nta byinshi namuvugaho, ni umukobwa mwiza wafashe umwanya wa 3 kuri uru rutonde. Ni umukobwa mwiza umurebye mu gihagararo ndetse no ku mutima sinashidikanya ko ari mwiza. Ku mwanya wa 2 turahasanga KUNDWA DORIANE. KUNDWA DORIANE yabaye Miss Rwanda. Uburanga bwe ni ntagereranwa kabisa, abanyarwanda benshi baramukunda. Ateye neza cyane ku buryo butangaje. Uyu mukobwa nta byinshi nawe namuvugaho, gusa ikizwi na benshi ni inseko ye nziza benshi bakunda. Ku mwanya wa 2 turasanga KWIZERA Peace. KWIZERA Peace yabaye Miss Ride. Yatwaye iri kamba arikuye muri Benin, ahatanye n'abakobwa bagiye batandukanye bavuye mu bihugu bitandukanye, aza kubatwara iri kamba. Uyu mukobwa ni mwiza, afite imico myiza, niwe wabaye wa mbere kuri uru rutonde rwacu. Ufite comment cyangwa ufite top 5 yawe wayisiga muri comment. Tukwibutsa gukora subscribe kugira ngo ukomeze kugerwaho n'ibiganiro Untitled TV igenda ikugezaho. Nge nari Fabos.